Amore imana komeza abandi nawe nongeye kwizera ko aho urukomeje kugubwa neza no kugira ibyiza muri rusange umakuru yose twongeye kugenda tubagezo rero nongeye kuyaguha mu ikaze kugira ngo turebere hamwe muri byinshi bitandukanye biba bikomeza kugenda bivugwa ndetse bikagaruka mu bisate byose by'amakuru rero tubagezo kuri uyu murongo wacu mugari kanya none ngiye kunyemerera nje mu bitangazamakuru byinshi bitandukanye turibere hamwe mu bikomeje kugenda bivugwa ndetse bigarukaho makuru abagenda yibanda kuri byinshi ryo biya bitandukanye aho tugenda tucukumbura tukara byinshi bitandukanye reka nze ngubwire yuko Perezida Kagame yazamuye mu ntera inshingano abasirikare bakuru amakuru aho yihutirwa rero hatugezeho turuka mu gisirikare cy'u Rwanda tujye kwita tureba mu byinshi bitandukanye agataho kandi aza kukubwira n'ibindi byinshi bitandukanye ndetse nkubwire yuko umujyanama wa UN yishimiye itangira ry'urubanza rya Kabuga aza kukubwira kuri byinshi byakomeje kugenda bivugwa ahantu hatandukanye aho abapolisi batatu b'ababirigi bagejejwe imbere y'urukiko nabo bashinjwa gufata abagore ku ngufu reka nkwikaze muri aya makuru dere kubivuga ku Rwanda ndetse no hanze yarwo turaze no kureba mu bivuga mu gisirikare cy'u Rwanda ku makuru menshi bakomeje kugenda atugeraho umunota ku munota isaha ku isaha gwayikaze Eka makuru yacu nyaherangaha ku rubanza rurebana na Kabuga Felicie cyangwa se Kabuga Felicie hanjye umuramuzi n'umwe muri baruharwa cyangwa se mu wa genocide ruharwa ndetse bakoze ibintu bibi cyane Kabuga yanze kwitabira iburanisha mu mizi y'urubanza rwe ndetse ikindi ndaza no kureba kubikomeje kugenda bivugwa n'umwe muri UN batangaje nyine byatunguranye umunyarwanda Kabuga Felicien ukurikiranywe ibyaha bifitanye isano na genocide yakorewe abatutsi mu gihe mu 1994 ntabwo yitabira uriburanishwa mu mizi y'ibanze ryatangiraga kuri uyu wa kane urubanza rw'uyu munyemari rwagomba gutangira ku munsi w'ejo kwa gatanu nyuma y'imyaka ibiri afatiye mu Bufaransa aho yari yahihishe nyuma y'imyaka ibari 25 ahigishwa uruhindu Kabuga ashinjwa ibyaha birimo gucura umugambi wa genocide yiciwemo abatutsi basaga miliyoni imwe ibyo we avuga ko ari ibinyoma ku buryo busesuye urubanza rw'uyu mukambwe byitezwe ko tangira saa yine z'igitondo ku isaha ya y'urukiko ilahi mu Buholandi ari naho u Rwanda nyine ruri nyine mu byerekeye no kumushinja ndetse bakaba mushinja no gutegura ndetse n'ibyaha akurikiranywe agomba kuburanirwa hariya kuburanishwa hariya byitezwe ko ku munsi wa mbere w'urubanza wumvwa amagambo afungura yifungwa n'ifungura cyangwa se amagambo ari buze kuba arutangirwamo ubwa mbere Kabuga Felicien cyakora cyo byitezwe ko atitabira urubanza ku mpamvu z'uko namwunganizi mu by'amategeko afite itangazo ryasohowe n'umunyamategeko Philippe Rocher umaze igihe asaba kunganira mu mategeko Kabuga rivuga ko impamvu Kabuga atagaragara mu rubanza ari uko urwego mpuzamahanga rwashyiriyeho gukora imirimo y'isigaranyiko mu manabyaha Ayala MCT rwamwangiye kwihitiramo umwavoka ugomba kumuburanira nyamara kuva muri Mutarama 2021 yakunze kubisaba avuga yuko ashaka kwihitiramo uzamuhagarara ndetse n'uwo uzamufasha mu byerekeye no kuburana uru rubanza ashinjwa mu buryo bugaragara nyine Lole Shele mu minsi ishize yasabwaga ku rubanza rwa Kabuga Felicien ruhagarikwa akabanza kwemererwa gusimbura Emmanuel RTT umwunganizi mu mategeko wa Kabuga Felicien gusa LCIRMCT ibitero twatsi nyine uyu yavugaga ko Kabuga yangiye kwihitira mu mwunganizi bikaba bifite ingaruka ku migendekere y'urubanza rwe Lole Shele kandi yavuze ko bizagira ingaruka ku bizava mu rubanza kuko Kabuga yahatiwe gutangira kubonana cyunganiwe n'uwo atize zera bikaba biri mu bimubangame ndetse ibiri kandi mu bigomba kuba bigize uburenganzira bwe mu byerekeye no kwiregura nyuma yuko ubusabe bwa metereli usheri butewe utwatsi byabaye ngombwa ko ubu ajurira kuri ubu hakaba hategerejwe umwanzuro kubirebana n'ibingibi nyine by'uyu mugabo ushaka kuba yaburanira Kabuga Felicien Kubindi vuga kuri Kabuga Felicien no kumujyanama UN yishimiye itangira ry'urubanza rwa Kabuga Felicien no umujyanama wihariye umuryango w'ibibumbye UN mu gukurikirana no gukumira genocide Alice Walimonde Litu yishimiye itangira ry'urubanza rwa Kabuga Felicien ukeko ibiruhari muri genocide akora abatutsi mu 1994 urubanza rugomba gutangira saa yine z'amanywa kuri 1992 irahi mu rukiko mpuzamahanga rwa UN ariko Kabuga ntiyarwitabira nyine bitewe n'impamvu nasobanuye haruguru harimo kuba ari
umwunganira atifuza ni nyuma y'imyaka irenga ibiri kandi aterewe atawe muri yombi aho yabaga mu Faransa igikorwa cyo kumufata cyakozwe na polisi yo muri iki gihugu tariki ya 13 Gicurasi 2020 hashingiwe ku makuru yatanzwe n'inzego zitandukanye zirimo polisi ndenga mupaka izwi nka Interpol kuri uyu munsi urubanza rwa Kabuga nderutu yagaragaje ko ashyigikiye ko Kabuga abazwe ibyo akekaho ati inshingano yacu yo kutibagirwa igizwe no gukumira kubaza umuntu icyo yakoze ubwabyo no gukumira bivuze ko rero atubirizamo ibyaha byahazaza rero Kabuga ari mu bahirwa urwanda rwagize abatwa nk'umuterankunga w'Imena wa genocide yakora abatutsi yahitanye inzira karengane zirenga miliyoni yose y'abantu bazize uko bavutse ni byinshi bitandukanye nabyo turaza kugenda tubimenya ku rubanza rwa Kabuga Felician ariko nanone ndaza kugwera ariko nanone mu gihugu cy'u Rwanda ku yandi makuru yavugaga hari izamurwa mu ntera ry'abamwe mu basirikare cyangwa se makuru yihuse nyine umugambo mukuru w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda Perezida His Excellency Paul Kagame yazamuye mu ntera abasirikare bakuru babiri b'ipeti rya leta na koloneli abaha inshingano hamwe n'abandi bane abazamuye mu ntera ni Lieutenant Colonel Ruzindana Emmanuel wahawe ipeti rya Colonel hanagirwa aho uhagarariye diplomasi ku rwego rw'igisirikare defense attache muri Uganda Lieutenant Colonel Bakunzi Frank yahawe ipeti rya Colonel agirwa uhagarariye diplomasi ku rwego rw'igisirikare mu Misiri Brigadier General Giriwonsanga Jean Baptiste igizwe umuyobozi ushinzwe ubutumwa bw'amahoro mu biro bukuru by'ingabo z'u Rwanda Lieutenant Colonel Bizumungu Claudie yagizwe umuyobozi wungirije w'ishami ry'aba engineer commando mu gisirikare cy'u Rwanda ndetse na Colonel Kayisire Innocent yagizwe umuyobozi w'ikigo horizon logistique igishamikiye ku gisirikare cy'u Rwanda ndetse na Colonel Munana Jean Paul yagizwe umuyobozi wa brigade ya commando engineer ndetse na Colonel Mofaru Foste agirwa uwungirije izamurwa mu ntera mu ngabo z'u Rwanda ryaherukaga kuba ku tariki ya 23/2022 ubwo Kabanda na Innocent wayoboraga ingabo ziri mu butumwa bw'amahoro mu ntara ya Cabo Delgado muri Mozambique yabwaga ipeti rya Lieutenant General byinshi bitandukanye bikomeje kugenda bivugwa ndetse hari n'ibitekerezo twagiye twakira kuri izi nguru nyine benshi bati nkwitwa Bosco ati nibyo bagaragaza nk'abakori bagaragara nk'abakozi beza bagomba kuzamurwa mu ntera kugura ndetse kugira ngo bakomeze gukora neza ndetse n'inshingano zabo zikirwe mu bikorwa na mungenge ubushobozi bwose ku rwego rwe rwa buri wese buragaragara kandi ni byiza turabyishimiye hari n'abandi bakomeje kugenda batanga ibitekerezo kuri izi ngingo mu buryo rero butandukanye bishimira kuba hari bamwe mu kari wazamuwe mu ntera ndetse harimo n'uwo uhagarariye u Rwanda muri Uganda reka mve kuri iyi nkuru nkomereze ku nkuru nakubwiye ko abapolisi batatu bo bubiligi bagejejwe imbere y'urukiko bashinjwa gufata ku ngufu abagore